gawe n'umuntu uzatugabaho intambara twebwe tuzakomeza dusenga Imana turiteguye rero kuko turabavuga butumwa bwiza kandi niko tugomba kubwamamaza ku isi yose ntabwo ari ubwo umuntu runaka se n'ubwitsinda ngiye ku ijambo ry'Imana nkuko byagiye bigaragara nkuko twanabivuze nanone twarebye inkuru iri mu ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Petero mu gice cya itaje mu Imana cyangwa Yesu itari yo kuvuga ubutumwa bwiza wayiririmbika kwe ukayenjoyinga nta niyo nzi kandi ngiye kuziza umuco. Okay, twongere rero kubaha ikaze ku Musaruro TV. Ngiye nditima mu Jean Baptiste kuri mikoro, ariko tugenda tubabwira ko tugenda tubashakira ibiganiro bitandukanye. Kuri uno munsi rero turi kumwe na rimwe mu itsinda ryakoze ibintu nitwa iby'ubutwari. Nabyita iby'ubutwari kubera iyihe mpamvu ari nabyo ndibuze kugenda mbaganirizaho cyane. Baraturirimbira, baradutaramira, ariko mfite ibibazo byinshi shaka kubabaza. Ariko nanone mbere yuko nza kugenda ngana ku bibazo ndi wabaze, reka mbanze nakire umuyobozi uyoboye iri tsinda atubwire n'itsinda yoboye amazina yaryo. Murakoze cyane. Amazina nitwa Nsanzumuhire Jonas, nkaba nkora umurimo w'Imana muri paruwasi ya Bugarama muri ADPR. Muri ADPR, yes. Nkaba turi kumwe ni groupe yitwa Haguruka Ministries. Twahagurukijwe n'Imana muri iki gihe cya Covid. Tumaze amezi 2 dukora umurimo w'Imana, tukaba twifuza gusakaza ubutumwa bwiza mu ndirimbo no mu ijambo ry'Imana ku bantu bose badukurikiye. Babonye ko bikomeye
mwabigenje gute kugira ngo muhaguruke muri kino gihe cya corona ko bikomeye ndetse hariho n'ingamba zikomeye zatumye zigenda zituma abantu nyamwisha aho bahurira batahurira, mwabigenje gute kugira ngo mutangize rino tsinda? Bishingiye ku ijambo ry'Imana nk'uko byagiye bigaragara nk'uko twanabivuze nanone, twarebye inkuru iri mu ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Petero mu gice cya 1 ku murongo wa 4 avuga ngo nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza mu bwamamaze, iryo jambo riradufasha natwubaka, dusanga dukwiriye kwifashisha iryo jambo, ari nayo mpamvu twagiye duhamagarana mu mpande zimwe na zimwe mu matorero yacu. Muri ADPR havamwe abaririmbyi, mu Bamethodiste havamwe abaririmbyi, ndetse no mu ntumwa kugira ngo twishyire hamwe dukora ivugabutumwa rishingiye ku ijambo ry'Imana. Muri make hakoreshejwe ikoranabuhanga online kugira ngo muhuze mukore iri tsinda. Yego cyane. Okay. Ndaza kubabaza ikibazo kimwe gikomeye. Dufite imyumvire itandukanye mu matorero hirya no hino yo kudahuza bitewe n'imyemerere yacu itandukanye twashyizwemo. Nizihe mbaraga mwakoresheje kugira ngo mubashe guhuza ibitekerezo kandi mudahuje amatorero? Hagiye habaho kuganira, bamwe impano zari nyinshi, umwe agasanga mugenzi we, twese turahura dusanga tudakwiye kugendera mu buryo bw'ivangura ngo amadini ngo twebwe turabahoya, dusanga twese umusaraba wa Kristo waraduhuje, niyo mpamvu turi hamwe dutandukanye mu madini, nta vangura dufite muri groupe yacu. Nkunganiye navuga ngo mwashingiye ku murongo wenda uvuga ngo itoro rya Kristo riri mwibanga kandi ni rimwe. Hari intambara zikomeye mugomba kurwana, muziteguye gute cyane ko byanze bikunze zaratangiye? Kubera ko twahamagawe n'Imana, tutahamagawe n'umuntu. Uzatugabaho intambara, twebwe tuzakomeza dusenga Imana. Turiteguye rero kuko turabavuga butumwa bwiza, kandi niko tugomba kubwamamaza ku isi yose, ntabwo ari ubw'umuntu runaka se n'ubwitsinda. Numvishije amatorero arenga 3 mwahuje kugira ngo mukorere no tsinda, ariko narebye neza mbona mwese mufite imyitwarire imeze nk'iy'abadeperi, mwambaye imyenda miremire ndetse kandi mufite imisatsi ya naturel ku mitwe yanyu. Haramutse hazemo umuntu ufite umusatsi utari naturel, mwamwakira? Ntabwo twamwakira. Kubera iyihe mpamvu? Kubera ko abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Hari ibyo tureba rero twebwe tugendera ku muco. Muco wa Gikristo nuko twa dufite icyambere ni imyifatire ya Gikristo. Abo rero abatandukanye natwe twamaza tukamwigisha, yakwemera guhinduka tugakunda tukamwakira. None saho ko numva twaba tuyobye tujye mu myizerere y'idini rimwe cyangwa itorero rimwe, kuko nemera neza ku giti cyanjye cyangwa uko mbizi biriya ni condition nk'uko umuntu agera condition wenda mu rugo rwe cyangwa mu kazi runaka, kuko itorero rya ADPR ni twebwe dufite iyo myemerere. None amatsinda yahuye muvuye mu matorero atandukanye, kubera icyo umuntu twamuheza kandi imyizerere yacu idashingiye ku idini. Ayo matorero yose navuze agendera kuri iyo nshingano. Niko biteye. Kuko ngo muri condition mugenderaho muri no tsinda, umuntu agomba kuba adafite imisatsi ku mutwe. Nuko biteye muri iki cyerekezo cyane. Aba yambaye mini nabwo ntimwamwakira? Ntabwo twamwakira. Aba yambaye ipantaro ntimwamwakira? Twabanza tukamwigisha. Ubwo se si twavuga ko ari nubundi imyizerere ijyanye n'idini rimwe? Oya. Nanone buriya idini riri mu mutima. Ariko nanone hari ibyo tureba dusanga harimo imyitwarire idashingiye ku ijambo ry'Imana. Twebwe ibyo dukora bishingiye ku ijambo ry'Imana. Aha, ndaza kukubaza ikibazo kimwe, ngewe nanjye nziho gatoya ku bintu bijyanye n'amatorero, kubera igihe wenda umuntu aba amaze mu bijyanye n'ivuga butumwa, ariko hari ibintu dukabya mu matorero, ndetse ngewe ndi umwe mu bantu rwose baharanira ubumwe bw'amatorero, kuko usanga hari uburyo tufitanye inzango, dufitanye ibibazo bitandukanye biterwa n'imyizerere n'inyigisho dushyirwamo n'abantu ngo twitandukanye n'abakanaka. Bamwe bahura n'abarokore bati abarokore wapi, wahura abandi bati umugaturika wapi. Ese umuntu umugaturika aje mwamwakira? Umunyagaturika kubera ko ntabwo duhuzwa imyizerere, kubera ko ntibabatiza mu mazi menshi, kandi twebwe umubatizo twemera ni w'amazi menshi. Twabanza tukamuganiriza, yakwemera kubatizwa twamwakira. Nuvuga ngo rino tsinda rigomba kugirwa n'abantu babumbiye muri Protestant, tubyite gutyo. Nuko biteye. Ikibazo uru mfite gikomeye ndibuze kubaza undi muntu umwe muri bano, cyane cyane dukoresheje gender, kuko iremewe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ndashaka umukobwa umwe cyangwa umumama usubiza ikibazo nabaje perezida. Ntago ndanyurwa, muze munsobanurire neza uburyo umuntu ufite imisatsi ku mutwe mutamwakira. Hagira umuntu umwe muri mwebwe rwose unyegera hano hafi cyangwa mwegereze mikoro anganirize kuri iki kintu, kuko ngewe ndumva ntunguwe, ntago ndimo mbabonamo bwabo umwe nari nababonye. Nicyo kibazo mfite kandi gikomeye, munsubize, mwihangane munsubize. Hari wansubiza kuri kino kibazo mu madamu cyangwa abakobwa? Cyangwa hari wakunganira perezida, vice perezida ari hehe? Nawe mufite?
aha reka nkwegereze mikoro n'ubwo atakureba ariko nta kibazo. Murakoze. Burya ikintu iyo kijya gushingwa abantu bagishinze bagira kondisiyo bagenderaho. Niyo waturuka mu iryo torero ariko ukemera kuba umwe muri twebwe ukagendera ku iyo kondisiyo. Kuri kondisiyo zanyu wowe usengera muri hetorero? Yewe nsengera muri ADPR. Aha, maze kubona aba ADPR babiri. Mugerageze mu undi muntu waturutse muri ndi torero ambwira icyo avuga kuri no nsanganyamatsiko n'iki kibazo mfite. Mwihangane waturutse muri ndi torero ritari ADPR. Murakoze cyane. Wongerejwe? Nitwa Irambona Jackson. Yego ukaba uri n'umucuranzi. Nkaba ndi n'umucuranzi w'umuhanga. Murakoze cyane. Nsengera muri Methodist. Mu by'ukuri iyi groupe yacu twebwe turi abantu duhuzwa n'umurimo w'Imana. Kandi ikintu cy'amadini n'amatorero, amadini atazakugumbye kutubera imbogamizi. None se ko amadini atakakutubereye imbogamizi nicyo kibazo kimwe mfite. Aya madini akaba adafite imyizerere imwe n'imyitwarire si imwe. Ninza mfite imyitwarire mu idini ryanjye runaka muzanyaga kubera ko mfite iyo myitwarire? Ntabwo tuzakwanga. Tuzagukurura twigishe uze ube muri twe, ariko ngendere kuri kondisiyo yindi mushaka iyi yacu. None se kondisiyo mufite zitandukanye n'iz'amadini? Kondisiyo nta bifite aho bihuriye, ntabwo bitandukanye kuko natwe turuka mu matorero atandukanye. Ntabwo twajya kure rero y'amahame y'amatorero turukamo. Nyine ikibazo mfite kugeza umutaransubiza ndagaruka kuri perezida wenda kuko n'uyu ndumva ataransubiza neza. Ikibazo mfite twahuje amatorero adahuje imyizerere, sibyo? Duhuza ubumwe bwo muri Kristo Yesu tutitaye ku myemerere na kondisiyo z'idini runaka. Kubera iki mu myizerere yanjye mu idini ryanjye mutanyakira mugashaka ko mbanza kubo mushaka? Kubera ko imyizerere ya madini igenda itandukana n'imico igenda itandukana. Twe twahuje abo duhuje umuco kubera ko navuze ko abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Ni biri bivuga rero twebwe tugendera kuri icyo cyerekezo, niyo ndangagaciro yacu, nibwo buryo niryo vuga butumwa dushoreye. Mwese tuze kuvuga ko umuntu ufite umusatsi cyangwa wambaye ya myenda adashobora kuba afite umwuka wera? Arawufite. Kuki tumwanze? Ariko hari kondisiyo nkuko mugenzi wanjye bivuze. Bisaba ngo tubanze tumwigishe yumve indangagaciro yacu nawe agendere mu murongo umwe n'uwacu. Reka ne gukomeza kubagora nkubaza akabazo kigiye hirya. Iri tsinda riririmba rivuga ubutumwa bwiza, mugamije kuririmba gusa cyangwa mufite indi ntumbero hirya cyane muri future? Dufite n'intumbero. Hari uburyo abantu batangira baririmba ariko bateganya nko gukora itorero. Mwamuteganya gukora iri torero ryanyu? Ntaryo dukeneye itorero. Muzagumaho muri? Twebwe tuzagumaho turi. Umunsi habaye mumwe muri mwebwe bahagarika kubera ko yihuje n'imyizerere idahwanye, hari abantu batemera ko umuntu uri mu idini runaka abana n'undi wo muri indi dini, siko bimeze? Muzamufasha gute kugira ngo abashe gukora? Iyo twitegereje neza dusanga idini Imana uko iribona siko twebwe turibona. Niba duhagarika tuzaguma muri iyi groupe yacu haguruka. Kubera kuko urusengero nyarwo n'umutima w'umuntu. Reka ngane ahantu hasa nka hari hagati ndasoza neza, ariko nkubaze ikindi kibazo cy'ingenzi cyane. Kuri ubu nize ntambara murimo kurwana mu mezi 2 muhagurutse mutangiye umurimo w'Imana? Intambara ya mbere nuko covid yaduteye turi muri guma mu rugo. Iyo ni rusange. Rero ntabwo turacyakeneye uburyo bwo kwihuza kugira ngo nibura turebe ko twagera ku iterambere ryo gusakaza ubutumwa. Iyo ni imbogamizi dufite mu buryo bwo kwiyubaka. Ariko nanone ntabwo ziri abanyishura ko n'igihe tumaze ari gitoya. Nk'umuyobozi uyoboye rino tsinda rihagurukiye mu bihe bikomeye ndetse no mu buryo bukomeye, kuko ubu buryo burakomeye cyane, nta baririmbyi bamwe muri mwe baba barahuye n'ikibazo cy'abashumba babashumbye bagatangira kubagaba ibitero bababuza kuza muri no tsinda? Icyo kibazo ntabwo turakigira. Ntabwo byabiterwa nuko bagihuze bari muri corona niba huguka bazabateraho ibisasu n'ibindi? Abashumba bacu n'abakristo nta kibazo. Mwizeye se ko bahwanije kwizera nkuko mufite? Rwose nabo bazashyigikira iki gikorwa. Ariko nizere ko mubyiteguye. Murabyiteguye? Iryo ni itsinda banza umwunganire. Nunganiye umuyobozi. Ubundi hari ibintu bishobora gutuma ngewe mu itorero mbarizwamo umushumba cyangwa umuyobozi wanjye angiraho ibibazo. Nuko naba nagiye inyuma y'umurongo
w'ibyo nsabwa kubahiriza mu itorero mbarizwamo, imbuto bambonagaho ntibaye bakizimbonaho bitewe n'ibyo nakuye muri iri tsinda ndimo. Ariko nimba nkiri mu murongo mwiza w'umukristo kandi w'umwizerwa mu itorero mbarizwamo, nkaba nkigendera kuri kondisiyo y'umuyobozi wanjye, numva nta ngorane zizabaho. Ikindi kandi ni uko twebwe mu ntuze yacu, mu mahame yacu, twamaze kubyumvikanaho ko nta kintu na kimwe kizabangamira buri muntu uwo ari we wese mu itorero abarizwamo. Icyo kintu cyo twabanje kukikuraho no kucyumvikanaho ko igihe cyose umuntu azaba afite ibyo asabwa kubahiriza iwabo mu itorero abarizwamo, arabohoye. Aha, hari ikintu urimo kwirengagiza kimwe kandi nzi neza cyane, nahagararaho n'amaguru yanjye yose nkanaryamaho. Ikintu cya mbere, hari itorero ushobora kukuziza yuko wihuje n'undi muntu wo mu rindi torero. Ibi ni ukuri. Rero nuza kuvuga ngo guhindura, ushobora kudahindura imyitwarire, ariko bitewe n'uko wadashaka usabana na wa wundi wo mu rindi dini, ubwo busabane bwonyine bugahinduka icyaha. Nicyo kibazo ubundi nanafite. Mwiteguye gute gushyigikira uwo muntu uzahura n'icyo kibazo? Uko byagenda kose, igihe tugezemo ujya kureba ugasanga no mu muryango rusange, jewe murumuna wanjye ntago duhuje idini, tubivuge dutyo. Ugasanga ngewe na data ntiduhuje idini, ariko ntibitubujije kubana. N'ibindi rero nabyo ni nko biteye n'umuryango uyu nguyu wundi nawo ubogamiye. Mbega bivuze ngo muri makeya ingingo muzakoresha muzavuga ko muri umuryango, hanyuma nta muntu ukwiye kubatanya bitewe n'amadini. Nuko biri. Aha, murabyiteguye? Okay, turazera kugenda mukomeza mwumva indirimbo zabo zitandukanye twagiye tubagezaho, murazumva mu byiciro bitandukanye, ariko tugenda tunanyuzamo ibiganiro gakeya. Reka nze kugenda mbabaza, mwiteguye kujya muri studio ryari ko numvishe muzi kuririmba neza? Turimo turashaka ko nkuko twabivuze kwiyubaka, tubone ubushobozi ndetse n'Imana dusenge ibidushyigikiremo, ariko nicyo cyifuzo cyacu. Ubu rero turabipanga, nibura nitubona corona iri kugenda igabanura ubukana, Imana idushyigikiye, ni igihe gito cyane turi kubitegura. Ninde mushumba cyangwa se ninde nabahe bavuga butumwa bajye babafasha muri uno murimo, kuko uko biri kose abantu iyo baririmba bakenera izindi mpano zikorera muri bo? Murasenga, mukenera bavuga butumwa bababwira ijambo ry'Imana, ibintu bitandukanye, uzi ko impano ziruzuzanya. Hari ababashyigikiye muri uno murimo? Muri uno murimo ntabwo kurageza kuganira n'abavuga butumwa, ariko turi kubitegura. Turi gutegura uburyo twatumira abavuga butumwa tujye tubana, kuko icyifuzo cyacu twumva tutaguma aha, ahubwo tuzahaguruka tujye mu mavuna, tujye tujya kwamamaza ubutumwa bwiza hirya no hino. Muri kano gace ka Bugarama, muri kino kibaya, ubusanzwe amadini abanye gute? Hano mu Bugarama amadini abanye neza, kuko turanaturanye. Nkuko munabibona twagiye tuvana abaririmbyi mu yandi madini, ntabwo tutabanye neza ngo bazi, ndibikunda muri group, nuko tubanye neza. Bivuga ngo ubushuti mufitanye muri rino tsinda nibwo bugaragaza imibanire y'amatorero hano iwanyu. Nuko biteye. Wow, icyo ni cyiza cyane, ariko nkuko wenda twagiye tubivuga, ntekereza ko igisubizo cyane nicyo ngicyo, kuko ntago imyizerere abantu ari imwe, ariko mwemera neza, munabizi neza yuko hari ibice abantu bategura konsera abandi bakohereza abarozi. Ntago mubizi? Ku buryo mushobora gutegura itore, mwebwe nk'itorero runaka mutegura igiterane mwabatumira, ahubwo bakumva kitaba. Turabizi biba. Muri makeya tuvuge ngo tushimye Imana yuko hano hari ubumwe mu matorero. Okay, ntacyo naza kugenda maganiriza byinshi, ariko reka tuze kugenda tugana ku musozo wa kino kiganiro. Mwese abadukurikiye mbibutsa ko ino ni groupe yitwa nguki? Haguruka Ministries. Haguruka Ministries. Wow, mutoranya abantu baririmbyi b'inzobere, numvishe bafite amajwi aryoshye. Mwashingiye kuki? Twebwe twagiye tureba ku mpano, kuko iyo tureba umuntu afite impano kandi ari umukristo, ashobora no kugira icyo adufasha. Ubundi hari uburyo mu itsinda umuntu bamureba nk'amagaro w'Imana wamugezeho, nawe akaba afite ishyaka n'ubushake n'imbaraga zo kubikora. Nicyo twagiye dushingiraho. Umuntu aramutse aje mu itsinda ryanyu atazi kuririmba, aririmba dieze, wamujyaneyo ntagereyo, urabizi ko bibaho. Ushaka kwira umuntu akajya mwamwakira? Mwamwakira kubera iyihe mpamvu kandi atazi kuririmba kandi murabaririmba? Imana yahamagaye abantu bose kugira ngo bayikorere. Ashobora kuba adafite ijwi ryiza, ariko afite uburyo bwo kutugira inama. Uwo muntu rero ntabwo twamusubiza inyuma, nawe twamwakira. N'abaririmbyi bangahe muri mwe bazi kuririmba?
abaririmbyi dufitemo abaririmbyi nka 15. mbwira izina ry'uwa mbere wizera muri no tsinda uzi kuririmba. Uwa mbere ni Monique. Wow, bivuze ngo witeguye kwambuka no mu mahanga uririmba izindi ndimbo? yego Kuko ari umuhanga wa mbere. oya ntabwo ndi umuhanga. Hari akaririmbo k'icyongereza wabuzi? man Ntabwo kazi. yego Hari akaririmbo ka kinyarwanda ukunda tudashingiye kuri bahanzi, tudashingiye ku makorari, tudashingiye ku madini, waba ukunda? Nk'ubu ngiye ushaka kumbwira wenda nkaririmba nti Nyagasani umwe Kiriziya imwe, we waririmba kahe karirimbo kagufasha utiteye ku madini, utiteye ku matorero, utitaye ku bahanzi? ndabita ko ngashyikira keretse nka ziriya wenda zo kubyina zisanzwe za kinyarwanda. Yehe bana b'Imana, Imana izabarinde, yehe murakarama, yehe bana b'Imana. Dirigente, nihe ndirimbo mu ndirimbo zisanzwe habaho gospel hakaba secular music, nihe ndirimbo ukunda mu ndirimbo zisanzwe zitari gospel? Nkunda ndirimbo yambonye ivuga ngo anyemeza. Nabajije indirimbo itari gospel, itari ubutumwa bwiza, indirimbo zisanzwe z'urukundo z'umuco, ukunda iyo ndirimbo? Imbyino nyarwanda nizo ukunda? nayo ndayikunda rwose. Indirimbo itajemo Imana cyangwa Yesu wayiririmba? Itajemo Imana cyangwa Yesu? Yes, itari yo kuvuga ubutumwa. Itari yo kuvuga ubutumwa bwiza. Wayiririmba ukayenjoyinga? Nta niyo nzi. Kandi ngiye kubuza iz'umuco. Iz'umuco se zivuga iki? Naringize ngo muri kumbwira iz'imiziki. Oya, okay, turirimbira akaririmbo k'umuco ukunda, k'umuco nyarwanda. Bwiza bw'u Rwanda komera, bwiza bw'u Rwanda komera, komera Rwanda komera, komera. Okay, hanyuma rero ndaza kukubaza cyane ko ari nawe dirigente muri iri tsinda, indirimbo yitwa Ubushyuhe urayizi? Ubushyuhe abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe, wari wayumva? nibwo nkiyumva mu matwi yanjye ntayo nzi. Nibyo oya ntabwo mbe numubona umuha karabo akigusuhuza umuha kabizu, urayizi? ntabwo ibyo nkunda kubyumva. Hano inyuma tushake kuvuga ko indirimbo n'amaradiyo mutajya mubyumva? Suko tutabyumva ariko bitewe n'ibyo nkunda cyangwa se ibyo nkunda kureba n'ibyo nkunda kumva, ahanini n'iby'indirimbo z'Imana. Hano nubwo biguca mu matwi ngo ubyumve utabishaka, aho ugenda ntabwo ujye ubyumva? Suko ntabyumva ariko iyo ngiyo ntayo nzi. Okay, uzihe ndirimbo? Igarura arizi? Indirimbo yitwa Igare? Nayo ntayo nzi pe. Indirimbo y'isi isanzwe muri no miziki utemera, izo twita utemera, niyihuze? Nishobora byose. Nta nimwe ntago biba. Uyu muntu arambeshya. Aha, reba icyo naringamisha. Nagira ngo utusobanurire ese imiririmbire wumva ikwiriye guhurira hehe? Impano yo kuririmbo ni impano imwe, umuntu yikoresha mu buryo bwe bitewe naho uyihamagariwe cyangwa n'icyo akora, sibyo? Wumva baririmbye nubwo turirimba message zitandukanye tukwiye kubana gute nka dirige? Ntabwo dukwiye kubana wenda mu buryo bw'urwango. Ashobora kuba akora izo z'imiziki natwe turirimba iz'Imana, ariko kuba akora iz'imiziki natwe dukora iz'Imana ntabwo bivuze ko tutagomba kubana twese kivanimwe, kuko ni umuntu nkundi. Umuririmbyi uririmba indirimbo zisanzwe zitari gospel ari umukristo aze mu itsinda ryanyu mwamwakira? Ntabwo twamwakira kubera ko twebwe turirimba indirimbo zivuga ubutumwa bwiza. Aba yabikora nka business se wamimuziza? Ku giti cye ntabwo nabimuza kuko urumva yababikora ku giti cye. Kubera icyo utamwakira rero kandi ari umukristo wizera Imana ariko mu buryo bwo guhaha aririmba indirimbo zisanzwe? Gusa bwo wamwakira gute kandi wumva yaba ari gukora indirimbo zitavuga ubutumwa bwiza? Aha, reka ninse nk'ukata gatoya no kukugora, nzagaruka nsubize ungiyemo ideni rikomeye, ahubwo tugane ku musoza. N'ubuhe butumwa wagenera abantu baduteza amatwi nka dirija, numvishe ndetse uteganya kugeza ibihangano byanyu hirya no hino cyane ko byatangiye no kugenda? Nkuko nabivuze kare, ubutumwa nahereza abantu barimo baratwumva cyangwa se bari kutureba, cyane cyane nk'abari hanze, nabashishikariza kuba baza nabo bakaba baza kwifatikanya natwe kugira ngo uyu murimo twatangiye ube wakwaguka. Abari kure batari muri kino kibaya cyitwa ngo kiharya? Ikibaya cya Bugarama. Mu kibaya cya Bugarama
nihe nkunga mwumva babagezaho kugira ngo mubashe kugeza ubutumwa kure? Ntibabashije kuza ngo muririmbane ariko babakunze, mwabasaba iki? inkunga twabasaba izi bitekerezo n'uwagirirwa umugisha wo kuba yareba ibyacu akaba yagira ubundi buryo yaduteramo inkunga, ntabwo twamuheza, twamwakira buryo bw'amafaranga cyane ko tukiri no hasi. Ntekereza ko mwabibonye. Perezida, ibyifuzo byanyu n'intumbero yanyu na budget yanyu nize mbogamizi mufitemo? Ibyifuzo byacu nuko ubutumwa bwiza bwagera ku bantu benshi kugira ngo bubafashe. Inkunga mukeneye yihutirwa niyihe? Dukeneye nuko abantu batugira inama, abazatubona ndetse bakanaduha ubushobozi bw'amafaranga, ikindi bakanadusengera, bakanabasengera. Innocent Tizeri nabonye ni yanyu mu mezi 2 mwaguze cyangwa mwayitiye? Iyi Tizeri na makorari yayidutije, twayitiriye. Mukeneye ibyuma? Dukeneye ibyuma. Nyuma yo gukenera ibyuma mukeneye kujya muri studio? Ya muri studio. Reka dusaba abantu amafaranga, siko bimezera? Mwamfasha tugasaba abantu amafaranga, cyane cyane ababakunze, tujye tuvuga ibintu mu mazina yabyo, siko bimeze? Reka mbashimire ko mwabanye natwe ku Musaruro TV, mbibutsa ko nitima mu Jean Baptiste kuri mikoro, kandi mbabwira ko nakagaruka muri bino biganiro. Mukomeze kuryoherwa, musharinge hirya no hino, mukore subscribe, mbabwira ngo merci beaucoup, ciao ciao. Kuzina ari kubona